uzaba ukurikiranye cya kiganiro mukunda cyane kigendanye n'isomo rya elektroniki kuri na televiziyo ya TV Fama Kigali. Turabasuhuje. Twongeye rero kugera kuri iri somo twasabwe n'izindi nshuti zacu zageze kuri iri biganiro batsabye yuko uyu munsi tugomba kureba kuri amplificateri. Amplificateri abandi bayita radiyo, nk'uko bimenyereye iyi ni ikarita y'akazi tugenderaho buri munsi n'ibisanzwe. Byo nta kubitindaho cyane. Hanyuma ubu tugiye gukora iyi amplificateri. Amplificateri kuyikora twabereye ku bikoresho umuntu akoresha. Turonevis ni appareil, then tukaza gukoresha ama appareil n'ibindi bitandukanye. Ndaza kugenda mbere twihuse rero kongeye kubibutsa yuko mugomba gukora subscribe, share na comment kugira ngo dukomeze gukurikirana ibi biganiro. Icyo wumva yifuza ubutaha twazakwereka tukikwereka. Ndumva rero twihuse, iyi niyo amplificateri twiyemeje gutangira tubereka. Ubu tugiye kuyikora turebe icyo dufiteho ikibazo, tugende tubereke imikorere ya amplificateri ku buryo ubutaha umuntu uzashaka ko uyimukorera nayo wabasha kuyikora, cyangwa yaba yagize ikibazo iwe mu rugo wabasha kubikora. Murakoze cyane. Rero ibi turi gukora ni ukuyifungura, ni ibintu bisanzwe abagiye bareba ibiganiro twabigishije uko bafungura. Ni ugufungura twarabibigishije neza, nkeka ko amavisi yayo muri kuyabona. Amplificateur mo imbere hayo ni uku nguko haba hameze. Iyi amplificateur nk'uko mubibona ifite ibice bibiri, no mo imbere habamo ikindi gice cya gatatu. Iyi ngiyi turi kureba yo ibi bice bibiri ifite. Iki gice tucyita alimentation, hanyuma iki ngiki kikitwa igice cya amplificateur. Hanyuma hari imbere hakaba mikoro, ariyo yitwa mikoro ya base. Uburyo bikoramo rero no kugira ngo umenye radiyo yawe nimba yagize ikibazo, nubwo izindi radiyo zo zigira hano icyo twita transformer. Transformer rero yinjiza umuriro, uwo muriro ukaza ukinjira kuri iyi amplificateri yayo. Rero tudatinze cyane, radiyo iyo itari kwaka ari nk'iyi ngiyi, hari ibintu bigera muri bitatu ugomba kubanza gukontorora bwa mbere. Ugomba kubanza ugakontorora nimba radiyo yawe icomeka ntiyake. Ugomba kubanza ugakontorora ibyo bintu bitatu ngiye kukubwira, ubikurikire neza. Abo twarebanye andi masomo, ukoresha kano gakoresho kitwa pareye, ubu ndakakije biri kugaragara, hahita yandikamo biriya. Noneho iyo ugiye gupima iyi radiyo, ibintu bitatu ugomba kwitaho cyane nimba itari kwaka, ngiye kubikubwira mu magambo nurangiza unabyumve. Hari igice cya mbere cyitwa uyu mugozi wayo winjizamo umuriro, uyu mugozi uri kuwureba. Hanyuma hakabamo ikindi gice cyitwa cya transformer. Transformer ishobora nayo kubitera gutuma radiyo yawe itaka. Hakaba muri iyi transformer ariko iyo na alimentation haba akantu kitwa fusible cyangwa fuse mu Cyongereza. Aka kantu umuntu wese aba agomba kukitaho, kuko niko gakupa umuriro igihe yagize ikibazo kibamo. Rero iyi ngiyi tugiye kubereka uko umuntu yapima iyi fizibure mu gihe ashaka kureba nimba yagize ikibazo, cyangwa nimba iyi transforma yacu iri gusohora umuriro. Iyi nayo ubu ngubu yo iri gukora mu buryo bwa transforma, nubwo uri kubona yuko ari alimentation nk'uko twabivuze. Umugozi kuwupima nta kintu kigoye, ufata terminals imwe ukayifata ukaza mo imbere kuri amplificateur aho bayifatiye, ukabanza ukareba nimba ampuli yakije. Kwatsa ni hano, ubu gutya iri on, hano iri off. Ubwo rero ukora on, ukaza ugafata agasinga kamwe ukagafatisha ku mugozi, akandi ukazanaho. Iyo ukojejeho bigasona gutya, apareye iri kwerekana gutya, biba bivuze yuko uyu mugozi uri kuza ukagera kuri ampuli yawe neza. Iyo birangije ufata ku yindi side nayo ukabikora nk'uko ubikoze ku ya mbere ukareba. Nabwo urabona ko bisonye, ni akandi kaguru ka kabiri twari dufashe. Bibiri kunyereka yuko umugozi ni muzima nimba radiyo itari kwaka. Nimba itari kwaka rero nababwiye ikindi gice cya kabiri uba ugomba kureba. Uba ugomba kureba ino fizibure. Fizibure nayo uyipimira hano n'ubundi nabigishije muri ya continuite yacu, niho urebera n'izi fizibure. Nabwo uraza kukaguru kamwe ko hirya n'akandi ko hino ukareba. Iyo bisoniye gutya biba biri kwerekana ko uyo nzira iri gukora neza, fizibure ari nzima. Ubwo rero ikindi tugiye kwiga uyu munsi no kureba
no kureba output y'ino transformer yacu cyangwa inari montasiyo urabona ko ari uyu mugozi uyu rikwinjizaho umuriro uyu rugusohoraho umuriro uri gusohoka muri ino alimentation ubwo rero nta kindi tugiye gukora uzacomeka ya radio yawe neza urayicomeka wamara kwicomeka ukatsa katsa handi twakije ino appareil uri kuyibona iriho ibintu bitandukanye byinshi tuzagenda tuyigaho uko bugiye uko iminsi igendeza ariko iyo ugiye gupima ibintu by'umuriro wa DC nk'uyu wa transfer usohokamo uzana hano kubera ko ubu ngashyize muri 20 ntabwo kavuye muri no diode uri kubona kano kano kavuye kuri diode nkazanye hano mu mare wa 20 kubera ko transformer 90% inyinshi zikoresha amplificateur tuzagenda tunabireba ntabwo zijya zirenza umuriro wa 12 ariko iyi kuko ari alimentation ishobora kuwurenza ariko ntabwo nabwo yagejeje 20 ubu rero tugiye kuyipima turebe nimba iyi alimentation yacu iri gusohora umuriro nta kindi iyo umaze gucomeka umuriro wizeye neza ko wacomese uzanaga agasinga kamwe ukagashyiraho warangiza ukazana n'akandi gasinga ukagashyira handi ukareba urabona ko turimo kubireba nta kintu turi kubona muri appareil kandi twamaze kupima ushobora gucekinga ukareba nimba atari umugozi ukareba nimba wacometse neza mu muriro kongera ugapima neza ukareba ukareba nimba bimeze neza urabona yuko iyi alimentation yacu yarimatasiyo yacu ntabwo iri gusohora umuriro ikintu cyatumaga ino radio yacu rero bitari kwaka kuko ntabwo yakaga urabona yuko turi gupima uyu mugozi wacu aho tiputi yacu twamaze gupima bya bintu byose nababwiye twamaze gupima bya bintu byose nababwiye dusanze iyi radio yacu ikibazo cyari kiri kuri ino alimentation bisobanuye ko iyi alimentation nituyifashe tukayikuramo cyangwa tukaba twanzabere ku butaho uburyo ushobora kureba amakosa ari gutuma idasohora umuriro ubu tuyikuyemo iyi alimentation tugashyiramo transformer cyangwa tugashyiramo indi alimentation radio yacu yahita yaka kuyikuramo nta kintu kidasanzwe rero ni uguhambura amavisi then ukareba ugasanga ibintu byawe bimeze neza ukayihambura ugashyiramo indi ndumva rero murakoze cyane kubakurikira ikiganiro nakagaruka ubutaha tuzaberekera rimwe ibi biganiro byose tumaze gukora izi nkuru eshatu tuzazibereka turi kuzipima kugira ngo tubereke neza ko byamaze kuraninga neza murakoze cyane rero nakomezaga kubibutsa gukora subscribe na like and share murakoze cyane murakoze.